na mbere navuga yuko twishimye cyane kuba tubonye qualification ya Shani y'umwaka utaha muri Cameroon kandi kaba ari nayo ntego twari dufite yo kuba tuzajyayo tukaba tunayigezeho uruhare rwanjye rero cyo navugaho mbere na mbere ngiye ku bwanjye ndabyishimiye kwa mbashije gufasha igihugu cyanjye kikabona qualification kandi nkaba nanishimiye yuko n'abanyarwanda muri rusange nabo baraye neza kaba nabo bana binyeretse ko babyishimiye ni ikintu cyiza cyane ngira ngo kuri kino gihe bigezwe gukora bice byiza ushaka gukora byinshi bikaba bibi no mu Faransa arabivuze ko tutexe iyo yigize biba muve gero niyo mpamvu niki na bice byiza cyo kibazo gikunda kunteranya na karabu yanjye byaba byiza akakanya ntakivuzeho wenda nkazakivugaho mu minsi iri imbere kubera yuko nshize naragisobanuye bibata bimbera bibi binsanga no muhiro kare rero kongera kugisubiramo kandi mfite umutima mwiza w'insinzi akakanya ntabwo byaba ari byiza ntabwo navuga ko ari ibanga runaka nkoresha ariko burya ikipe y'igihugu na krebe ni ibintu bibiri bitandukanye buri muntu agira aho yisanga niko navuga rero niba patriotism indimo cyane nk'uko mu kirango cy'igihugu birimo ntago nababimpora ubwo rero muri ikipe y'igihugu niba nisangamo cyane nuko ntakundi nyine n'ahandi ubwo bizagenda biza ntago ari ibintu byinshi twahinduye ikintu cyitwa experience mu mupira kirakunda buriya Elema yitwa Haruna niba iri mu mavubi cyangwa iri muri vestiaire ni ikintu cyiza urabona ko umwuka ari mwiza muri vestiaire turafashanya urabona ko n'ikosa ribaye ariko ukabona yuko nta muntu ujya gutuka wakoze ikosa ahubwo turakorera hamwe kugira ngo tubashe gukavaringa mugenzi wacu kugira ngo dushakire insinzi hamwe rero navuga ko umwuka ari mwiza muri vestiaire guhera aho Mashami agarukiye kugeza kuri uno munota kandi ndakeka ko bizakomeza kugenda neza uno mukino muri rusange watugoye kandi n'uwa mbere waratugoye Ethiopia ni ikipe ikina umupira wihuta ariko navuga ko ikintu cyatugoye mbere na mbere ni baro ya kabiri wabonaga yuko turakina ariko baro yavaga ku badefenseri babo igaruka bayirekiperaga neza cyane ugasanga rero biratunaniza cyane niyo mpamvu wasangaga nshobora no kumara iminota icumi ntaratera mu izamu ariko nyine iyo uri umwataka mukuru nyine ukazi y'imwibyaza umusaruro igihugu cyawe kikagenda nyine nuko ntakundi ngo nta butumwa runaka buri muntu wese burya igitego kirashimisha ushobora no guserebura ukarengana na stade ariko ukurikije umunota nsindiyeho igitego kandi n'icyo twasabwaga byanashobokaga ko nari no gukuramo n'imyenda ariko nta butumwa runaka kabisa cyangwa nta n'umuntu nashaka kwiyenzaho nashaka twishime mwese n'abari inyuma stade nyine mbasange twese tunezerwe